Rayon Sport itsinze ikipe ya Mathare United yo muri Kenya ibitego 3-0. Ni Rayon Sport mubonye gute? Bo, iyi ni Rayon Sport, iyi ni Rayon Sport. Ikipe mwite Rayon Sport, ikipe y'umujyi wa Kigali, ikipe y'Abanyarwanda. Kuko iyi kipe Abanyakigali barishimye, abantu bo mu ntara barishimye, Abanyarwanda bose barishimye, igihugu cyose kirishimye. Nta yindi kipe yo muri iki gihugu uretse Rayon Sport. Kugeza ubu ngubu Rayon Sport ni iki kintu mwishimira mu ikipe ya Rayon Ikintu Sport? twishimira ni impinduka ziri muri Rayon Sport. Ubundi ibi bintu biri kuba kuri Rayon Sport, Ubuyobozi bushyize ibi biri kuba kuri Rayon Sport ntabwo byadutunga nkatwe kuri Rayon Sport. Ntabwo twebwe abareba, abafana ba Sport, ntabwo dukunda kwisiga irangi. Ibi ntabwo byadutunguye kuko tugira amahirwe yo kuganira n'ubuyobozi bwacu. Murenzi Abudara yatubwiye ati: "Iyi Rayon Sport ngiye kubaka muzamubibona." None imbuto Murenzi Abudara yahinze turi kugenda tuzigera, turazirya, tugenda tuzisaruraho gake gakeya, tuzisaruraho gake gakeya. Urabona ko ikipe y'u Rwanda ibyishimo impande zose. Hano hari umwe mu bafana uri kubaza ngo Mabure, Mabure uri kuvuga ninde kandi? Jewe waraye byose ukomeye. Njyewe nazanye na Mabure tuvanye Ishyorongi, niyo mubwira ati: "Ibintu ugiye korera mwakuru wa mwana wawe, ushaka waguma mu rugo." Kiriya cyane nakibyaye ku mugore mukuru, ndakibwira ati: "Wa cyana uzabyarira agashashi." None ubu tuvugana Mabure w'Ishyorongi ni umuntu umumbonera Mabure. Tuvuge umupira, Ndavuga yakira. Nibyo b'Ishyorongi. Ndavuga yakira, naje neza ekipe yanjye. Tubireke kuri Rayon Sport. Ikipe yanjye ubu tuvugana, Mabure mvuga na APR aya, ubu turi muri Rayon noneho. Tubireke, tuvuge kuri Rayon Sport, ku ikipe y'Abanyarwanda bakunda. Rero ubutumwa Ferwafa bw'iki? Coupe bayizane hafi, bareke kuyijyana mu kwa mbere. APR tuyicanganyikishe. Urashaka Super Coupe mwebwe? Super Coupe. Naho Polisi yo bayikuye mu nzira. Polisi irahari se? Ntayihari. Turashaka Super Coupe. Tuvuge ku mupira. Ibindi Tuvuge ku tubyihorere. mupira, tuvuge ku mupira. Rayon Sport tweretse umukino mwiza. Urabona mu gice cya mbere twabonyemo igitego cya mbere cyiza cyane. Igice cya kabiri ikoramo impinduka, itsinda ibitego bibiri byose. Wabonye koroneri yijyana mu biriya bintu ntabwo twari tuberutse mu Rwanda ndetse n'i Burayi. Koroneri aho Elisatu ateyemo koroneri ikijyanamo neza nta muntu uyikozeho, biriya bintu ntabwo twari tuberutse kuri kipe ya Rayon gusa. Hano hantu ibigaragaza ko Rayon Sport yubatse impande zose. Igihe dukeneye igitego turagishaka tukakibona. Abakinnyi mwishimiye muri ibi bihe? Harimo Eritatu, turamwishimiye cyane, ni umukinnyi mwiza cyane, ndetse n'umuzamu wacu Zana na Moza Daniel turamukunda cyane, n'abandi bakinnyi benshi batabanje mu kibuga none kubera ko ari match ya gishuti, ariko barahari benshi cyane, turabishimiye, bakomereza abakina. Urwego rwacu rurasobanutse, urwego rwacu rurasobanutse, murabibonye. Guhera igihe cyose kuva muri dutangira iyi mikino yose, nta mukino ndajya muri Afurika ndafite igitego. Mwamaze kwibona, urwego rwacu rwarasobanutse. Ikintu nshaka, haramye kugenda habunza ubugambwe. Abafana ba siporo ntabwo ari abasirimu. Umusirimu, abo basirimu bazaza bigaragaza. Ese ko batangira kugira ubwoba, bavuga ibintu tutumva tutarajya mu matsinda, nitujyamo baragenda ute? Amatsinda murayizeye? 100%. Amatsinda murayizeye? Yageze mu ndege, ni ukuvuga ngo babwire aba APR ngo babwire ngo babwire ngo turasisepura. Murakoze cyane. Mabure namubonye, Mabure namubonye, Mabure namuzanye, Mabure, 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 Mabure. Wagira nyawe.